want to invite us. Reka byose babikora Uwiteka abane nabo kandi abashoboze. As we welcome them, may God bless them. Hallelujah. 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 Imana ishimwe muri kino gitondo. May God be praised. Uri imbere yanyu nitwa Masoro Charles. I'm called by those names. Abandi umuvugizi w'umuryango wa Alarm Ministries. I'm a representative of All Ministries. Bari abandi bamwe baza n'abaririmbye abandi n'abanyamuryango. Those coming are part of me. Twishimiye kuba hano muri kino gitondo. We are so happy to be here in this morning. Ni retrouvaille ikomeye cyane. Rero tugiye kuririmba indirimbo mu minota baduhaye mugire We are vuba. going to sing a song in the minutes they've given us. Ariko kumwihariko mu by'ukuri twishimiye kongera kandi gutera hano mu rusengero rwa Restoration Church We are Masoro. so happy to be in the church of ERC Masoro. Icyo nemera cyo turi What abana I banyu, believe, we are the children of the church. muri ababyeyi. They are our parents. Amateka niko abyemera ni nako biri. That is how it is, and that is what we believe. Ndabona hano imbere yanjye ababyeyi bacu. I'm seeing my parents in front of me. Mwakoze rero kudaha ikaze mu rugo. We thank you for giving us a warm welcome. Niyo mpamvu navuze ngo uko bimeze kose amateka arabyemera turi abana banyu. That is why I say that we are allowed to be here, because we are the children of the church. Turaha rero dushaka kubatumira. We are here to invite you, Ariko iyi ni intangiriro y'umunezero wacu. but this is the beginning of our happiness. Iyi ni intangiriro y'umunezero wacu. This is the beginning of our happiness. Dufite isabukuru na concert bizaba ku itariki ya mbere ku cyumweru nka none. We have a concert that is starting next week. Bizabera muri Kigali ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 kuva saa 9. 1st of September at Kachigali. Ku itariki ya mbere z'ukwa 9 bizabera Kigali. 1st of September at Kachigali. Kwifatanya namwe ni umugisha ukomeye cyane. Being with you is going to make us happy. Iri niryo torero rya mbere tuje kubararika kubera ko ari mu rugo ni mwebwe This is duhereye. the first church we've come to invite because it is home. So bizatunezeza rero mwebwe mwese muje kudushikira We'll turimo be turizara happy isabukuru to y'imyaka see you 20. as we celebrate the 20th anniversary. Ababyeyi bacu kubabona uwo munsi ni umugisha ukomeye Our cyane. parents will be N'abakristo happy muri to see rusange you that karibu day. tuzahura. And all of you, Murakoze cyane. God bless you. Amatike already ndazi ko yamaze kugera hano ni kujya gusohoka murayabona. Murakoze turirimba indirimbo nka zibiri ndagira ngo iminota yacu irabite. Imwe? Wow, ntacyo. Murakoze. Yasatuye ijuru ibyo yangeneye byose bicucumukaho nk'imvura sinabasha kubibara. Yasatuye ijuru ibyo yangeneye byose bicucumukaho nk'imvura
igaceceka yafashe umucyo wayo imurika isi y'umwijima kandi wibuke ko mutima we aho niho wari wararuhiye turagara iriba mutima wanjye hari ikimana yakoze muri twe oya ntitwaceceka yafashe umucyo wayo imurika isi y'umwijima kandi wibuke ko mutima we aho niho wari wararuhiye yasatuye ijuru ibyo yangeneye byose bitutumukaho imvura sinabasha kubibara yasatuye ijuru ibyo yangeneye byose bitutumukaho imvura sinabasha kubibara yasatuye ijuru iragucamo bisucumukaho imvura sinabasha zamura yasatuye ibyo yangeneye byose bitutumukaho imvura sinabasha kubibara bigaragara na shamba bigaragara yafashe imigisha yose imigisha yo mu bana irumvira muri Yesu iramuduha yafashe imigisha yose imigisha yo mu bana irumvira muri Yesu iramuduha yafashe imigisha yose yo mu bana irumvira muri Yesu iramuduha yafashe imbaraga zose imbaraga zo mu bana izibumbira muri Yesu iramuduha yafashe imbaraga zose zo mu bana zibumvira muri Yesu iramuduha gaya mahoro gaya mahoro dore ibyishimo ubugeretse ugeretse ku bundi gaya mahoro gaya mahoro dore ibyishimo n'ubuntu ugeretse ku bundi uribare twese gaya mahoro dore n'ubuntu bugeretse zamura ijwi ryawe hejuru gaya mahoro zamuka gaya mahoro gaya mahoro dore ibyishimo umuntu ugeretse ku bundi gaya mahoro dore ibyishimo umuntu ugeretse ku bundi tugiye gusimbuka rimwe gusa warasifiwe muzamure ibiganza hejuru vuga ngo ngaya mahoro dore ibyishimo n'ubuntu ugeretse ku bundi turibana twese ngaya mahoro gaya mahoro
Ntoberera abantu batanu babwire ngo Imana igumugisha. Please hug 5 people and tell them that God bless you. Sinzi Yesu ndavuga gukomera kwe sizawema kubibwira abazakomokaho Yesu ni mwari munambara nanjye nandirwa arakomeye Samamaza sinzi Yesu ndavuga gukomera kwe sizawema kubibwira abazakomokaho Yesu ni mwari munambara nanjye nandirwa igitinyiro cyacyuzuye muri isi yose kumugira inama ibyo yategetse byose birakwiriye arakomeye igitinyiro cyacyuzuye muri isi yose nta muntu n'umwe wabasha kumugira inama ibyo yategetse byose birakwiriye arakomeye Ukomerane imbaraga n'ibya Yesu Cyubahiro no kunesha nabyo nibye Tangiriro n'iherezo ntiwumvise arakomeye ukomerane imbaraga n'ibya Yesu Cyubahiro no kunesha nabyo nibye Tangiriro n'iherezo ntiwumvise arakomeye Ukomerane imbaraga n'ibya Yesu cyubahiro no kunesha nabyo nibye Tangiriro n'iherezo ntiwumvise arakomeye igiteye ubwoba cya nijoro ikizanira ubwoba yarafashe mazampindura n'ibirimi by'umuriro ugenda atwika agasenya gakomeye igiteye ubwoba cya nijoro ikizanira ubwoba yarafashe mazampindura n'ibirimi by'umuriro ugenda atwika agasenya izina rya Yesu gakomeye gusimbuka rwose turakomeye ntidutsindwa turakomeye ntidutsindwa turakomeye ntidutsindwa turakomeye ntidutsindwa turakomeye ntidutsindwa turakomeye Balarume bagaruke noneho dupfukame twese abaririmbyi ba alarme dusabe umushumba aposo azaye adusengere adusabire umugisha ko dukeneye amavuta. Would like to Reka request nsabe the parents to come and pray for us because we need the blessing of the parents. Reka turambure ibiganza byacu dusabira abakunzi Let us bacu pray umugisha. for the servant of God. Mana y'agakiza kacu, Father of our salvation, ninde ushoboza, it is you that is enabled. ninde wambika imbaraga, It is you that gives the strength.
ninde uduha guhumekerwa, It is you that breathes on us. ninde uduha guhimba no gutunganya, It is you that enable us to compose songs. ninde udusiga igikundiro It is you n'igitinyiro, that anoint us with favor. ninde udusiga amavuta yo gukora umurimo wawe, It is you that anoint us with the favor to work for you. ninde udukoresha gutembesha ubuzima. It is you that enable us to give life. Si wowe Imana yacu uri mu ijuru, Isn't it you, our God in si heaven? wowe gitare cyacu. Isn't you our rock? Abakozi ba Alarm Ministry baciye bugufi imbere yawe Your servants here are humbled before you kuri iki gicaniro on this offering kugira ngo basige, to be anointed by you, ubagirire neza, to be blessed by you. ubambike imbaraga. Give them the strength Nibizuhiza isabukuru ku cyumweru gitaha, as they celebrate their anniversary next week, bakora kiriya gitaramo, making that conference. uzaba he izindi mbaraga zo gutumbagira mu kirere. Give them another dimension, another anointing. Uri Imana ituvana mu bwiza mu bwiza buruta ubundi bwiza. Move from glory to glory. Ubagirire neza. Bless them, God. Nubaha umugisha gusa, ubagire kuba umugisha. Don't only make them a bless. Don't only bless them, but make them a blessing. N'isoko y'umugisha kuri benshi. And let them be a source of blessing to many. Baha umugisha mu mwuka, Bless them in the spirit. bamugisha mitima yabo, Bless them in their hearts. bamugisha mibiri yabo ibe mitaraga, Bless them in their body to be healthy. bamugisha ubutunzi bwabo n'amikoro, Bless them in their wealth. babagisha mu babo n'urushako rwabo n'imiryango yabo. Bless them in their families and their marriages. Bigaragare benshi cyangwa bose ko bahawe umugisha guturukaho. Let it be seen by many that they are blessed by you. N'izina rya Yesu Kristo In the Nazareti. mighty name of Jesus Amen. Christ. Kandi Amen. amen. Thank you. Thank you. Imana ihe umugisha. May God Alarme. bless Alarm Ministries. Dukomera Imana amashyi menshi As we give a menshi, hand of applause to them, duhimbaza izina ryayo ryera. glorifying His mighty name. Reka dusabe ababyeyi bazanye abana